Eliya ashushanya abantu b'Imana mu isi imperuka. Ntabwo Eliya yajya mu ijuru atabanje kunyura i Beteli. Ishimwe twongeye gushima Imana iduhaye uyu mwanya n'aya mahirwe ngo tuganire ku ijambo ryayo, kandi icyisho tugiye kwiga ni igisubukura icyo twarangije kivuga Eliya ajya mu ijuru. Katubanze dusenge. Mwami Imana yera, twongeye kukwiragiza kugira ngo bane natwe muri iki cyigisho, uyobore intekerezo zacu, uyobore imitima yacu, amatwi yacu ahe kumva umwuka wawe n'ijambo ryawe, kandi utubashe kugira umwiteguro muri kino gihe gikurira amateka y'isi. Tubyambaje umuntu twizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Bavandimwe, dusangiye urugendo rujya mu ijuru. Amagambo tuma tuganiraho avuga iby'urugendo rwa Eliya ajya mu ijuru ni amagambo akomeye, nsaba wese kugira ngo yongere kuyitaho kandi ayige yinira yisuzuma asaba umwuka w'Imana kumuyobora, kuko ni amagambo ashingiyeho kwizera kwa Gikristo, ashingiyeho urugendo rwa Gikristo rwose. Niyo twiga muri kino cyigisho. Eliya ajya mu ijuru, kino gice cya kabiri cya kabiri ni igice gikubiyemo amakuru ahagije yatuma umuntu abona umwiteguro ukwiriye akagera mu ijuru, aramutse ayize asenga kandi ashaka Imana mu mutima we. Icya kabiri cya kabiri twabonye uburyo Eliya ajya kujya mu ijuru byamusabye kubanza kujya i Beteli. Tubona n'icyo bisobanuye ko i Beteli n'ahantu umuntu ahurira na Kristo, akagira ubuhamya bwe ku giti cye. Mu gitabo cy'intambara ikomeye paje 284 hagaragaza abakobwa b'abanyabwenge ngo buri wese yari afite ibintu byihariye byamubayeho, afite uko yahuye na Kristo ku giti cye, atagendeye mu kigare ngo narabatijwe ngo ndimba muri korari. Oya, afite ibyamubayeho ku giti cye, afite uko yakiranye n'Imana, kandi afite uko yamuhaye amasezerano akirana nayo kugeza ubwo asubijwe muri we. Ntabwo ari umuntu ugendera mu kigare. Rero tugiye gukomeza n'igice cya kabiri, turebe Eliya ajya mu ijuru. Umurongo wa 4 niwo tugiye gusoma w'igice cya kabiri cy'abami. Eliya arongera abwira Elisa ati, ndakwinginze sigara hano kuko Uwiteka ntumye i Yeriko. Naramusubiza ati, nkura y'Uwiteka uhoraho n'ubugingo bwawe sinsigara. Nuko bagiye Yeriko. Bagezeho n'abahanuzi b'i Yeriko basanga Elisa, baramubaza bati, aho uzi ko uyu munsi Uwiteka agiye kugukuraho shobuja? Arasubiza ati, ye ndabizi, ariko nimuceceke. Biratangaje. Eliya agiye kujya mu ijuru, ntabwo ahise azamuka, ahubwo aramanutse anyuze i Beteli nk'uko twabibonye. Ariko noneho i Beteli nk'uko twabonye ni ahantu umuntu ahurira na Yesu. Amaze guhura na Yesu, umuntu ahura na Yesu agahindura ubuzima bwe, akamugira icyaremwe gishya. Ibya kera bikaba bishize, byose bikaba bihinduwe bishya, nuko umuntu akaba umwe mu muryango w'Imana. Nyamara Eliya ntabwo ahise azamuka ngo ajye mu ijuru. Mbese ni ibihe mpamvu yatumye Eliya atazamuka ngo ajye mu ijuru kandi yageze i Beteli? Hari icyo ashaka kwigisha abayera umunsi y'imperuka byanga bikunda. Nicyo nshaka ko dusesengura. Eliya arongera aramubwira ati, Elisa, ndakwinginze sigara hano kuko Uwiteka ntumye i Yeriko. Umurongo ngo nawe aravuze ati, nkura y'Uwiteka uhoraho n'ubugingo bwawe sinsigara. Nuko bagiye Yeriko. Kandi yaragiye mu ijuru, ariko ngo ajya hehe? Agiye Yeriko. Yosuwa igice cya 6. Yosuwa igice cya 6. Umurongo wa mbere mu titiri uvuga ngo Imana ibwira Yosuwa uburyo bazazenguruka Yeriko. Umurongo wa 20 ngo inkike z'Yeriko ziriduka. Ubundi wavuze Yeriko, abaza amateka ya Bibiliya, ikintu gikomeye abantu bahibukira nuko abise bahazengurutse
iminsi 7 bazenguruka inkike z'Yeriko hanyuma zikariduka. Haranditse ngo umurongo wa 20, Yosuwa 3:20, ngo abantu hariko bararangurura amajwi, abatambyi bavukibuza amahembe. Muri ako kanya abantu bumvise amajwi y'amahembe barangurura amajwi, inkike z'amabuye zirariduka, abantu barazamuka batera umudugudu, umuntu wese imbere ye barawutsinda, barimbura rwose ibyari muri uwo mudugudu byose, abagabo n'abagore, abato n'abakuru, inka n'intama n'indogobe, byose babyicisha inkota. Aya magambo ndashaka ko twongera tukayatekerezaho neza. Nibyo Eliya yagiye i Beteli, ariko ntahise azamuka, abanje kujya kunyura i Yeriko. Hari inkike zigomba kuriduka, hari abagabo bagomba gupfa, n'abagore babo, n'abato n'abakuru, n'inka n'intama n'indogobe bikicishwa inkota. Bitarabaho ntabwo Eliya ari buzamuke mu ijuru. Mbese Eliya wo muri iyi minsi y'imperuka aranyumva? Mbese ari ngaricisha inkota? Mbese byibuze arazenguruka ngo inkike ziriduke? Izi nkike ni iki? Abagabo ni iki? Kuki atahise azamuka akanyura i Yeriko? Kubera iki? Ndagira ngo dusesengure neza duhereye hahandi Beteli, Itangiriro 28. Itangiriro 28. Dusubiremo neza turebe ya magambo twize. Umurongo wa 11. 28. Agera ahantu araharara buracya. Agera ahantu. Ubundi nusoma neza ku murongo wa 19 haravuga ngo aho hantu hita Beteli, ariko mbere umudugudu witwaga Luzi. Ni nkaga yashaka uyu mwanditsi yashaka yajyaga kwandika ngo agera i Luzi araharara buracya, ariko nubwo iryo zina risanzwe rihari rizwi, ntabwo yanditse ngo agera i Luzi araharara buracya, ahubwo yanditse ngo agera ahantu araharara buracya. Kubera iki? Ubundi iri jambo ngo ahantu ni ikinyazina hasi, nibuka abizenze ikinyarwanda, ariko ni ikinyazina ndafutura. Ntabwo bifututse. Agera ahantu se hehe? Ko atahasobanura se ngo agera i Luzi. Agera ahantu hehe? Ubuse ngo genda ujya ahantu wajya hehe? Ngo ndahure nakana k'ahantu wamenya mwaho bahuriye hese. Ntabwo bifututse, ntabwo bisobanutse. Bivuze iki? Ntabwo byapfuye kwandikwa bitunguranye muri Bibiliya, ahubwo hari icyo byashaka kwigisha abayire bo mu minsi y'imperuka. Abantu bahura na Yesu bakabona ryabuye, bakaryisegura, bakariryamaho, bagasinzira, bakabona amahoro yo mu mutima, bakabona rwa rwego rwunga isi n'ijuru, bakiyunga n'Imana. Hari biba bidasobanutse, ntabwo biba bisobanutse byose. Bibiliya byita ngo ni ugusogongera. Twasomye mu rwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya 2 ngo niba mwarasogongeye mukamenya ko Uwiteka agira neza, ni mu mwege. Ni ugusogongera, kandi umuntu asogongeye saba mweye. Oya, ntabwo ari ugusogongera, ntabwo ari ukunywa ngo umare inyota. Agera ahantu ntabwo hari biba bidasobanutse. Niby'ukuri umuntu ahura na Yesu akamubabarira ibyaha, akanezeza umutima wawe, kugeza ubwo hari abagiye baririmba ngo mbindutse icyaremwe gishya, ngo byabwa kabiri, ngo nzahora ndi mushya. Ni nkaho yakavuga ngo ntabwo nzongera gukora icyaha. Umuntu ahura na Yesu akamuneza umutima, akumva ahindutse icyaremwe gishya, ibya kera byose birashize. Ariko hari intambara bakwiriye kurwana. Nusoma neza hano yahawe amasezerano ngo iki gihugu ryamyemo nzakiguha, ku murongo wa 13.
iki gihugu uryamye mu nzakigu mu gihe kizaza, ni mu nzage, ntabwo ari muri ako kanya, ntabwo ari muri ako kanya. Buriya umuntu uhuye na Kristo akababarirwa ibyaha, akamyarwa kabiri, akaba icyaremwe gishya, mu by'ukuri aba ari umukandida w'ijuru pe. Aramutse ahise ava mu mubiri ako kanya agapfa, aba afite ubugingo buhoraho. Ni nk'uko byagendekeye cya gisambo ku musaraba. Cyarihannye ariko nta rugendo rwo kweza cyasabwaga, kuko yahise apfa. Ariko udapfuye ukaba ukiri muri iyi nzira, ukiri kuri iyi si, Bibiliya yatubwira ngo tukiriho tuba dufashe igihe mu ntambara. Tukiriho tuba dufashe igihe mu ntambara. Hari inkike z'iriko zigomba kuriduka, zigomba kuriduka. Abantu benshi rero bagize ingorane yuko bahuye na Mesiya, bababarirwa ibyaha, babibyaremwe bishya, abanezeza mu mutima rwose pe. Maze bumva urugendo rurarangiye, bumva bagezeyo, baricara baratuza, bararyama, barasinzira. Reka dusome muri Zaburi ya 32 umurongo wa mbere, wumva icyo havuga. Haranditse ngo hahirwa ababariwe ibicumuro bye, ibyaha bye bigatwikirwa. Hahirwa umuntu Uwiteka atabara gukiranirwa, umutima we ntube mu buriganya. Iri jambo nshaka ko tuyitekerezaho neza, ngo hahirwa ababariwe ibicumuro bye, ibyaha bye bikagenza bite? Bigatwikirwa. Tugifite iryo jambo ngo ibyaha bye bigatwikirwa, ndagira ngo tusome nanone muri Yohana igice cya mbere, Yohana igice cya mbere turasoma umurongo wa 29. Haranditse ngo bukeye bwaho Yohana abona Yesu aza aho ari, aravuga ati, nguyu umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Geranya amasomo uko ari abiri. Dawidi yavuze ngo ni ugutwikira, none Yohana avuze ngo ni ugukuraho. Mbese Yesu akora iki muri ibyo ngibyo? Iyo ababariye ibyaha arabitwikira cyangwa abikuraho. Muri ibi byombi nta na kimwe kibeshya. Hahirwa ababariwe ibicumuro by'ibyaha bigatwikirwa. Ni ukuvuga iki? Nta hantu runaka Imana ijyana gutwikira ibyaha, oya. Ariko iyo ibyaha bibabariwe, si ukuvuga ngo umuntu ahise ahinduka. Aha hantu rero bavuze ngo nguyu umwana w'intama w'Imana ukuraho, ni uguhindura. Ubundi ijambo bakoresheje hano mu Cyongereza bakunze gukoresha ngo ni blot out. Ni ijambo ryakoreshwaga mu buturo bwera. Mu gihe cy'Abisirayeli ba kera, iyo umuntu w'Imana y'Umwisirayeli akoraga icyaha, yabaga afite umwaka w'imbabazi. Bagiraga umwaka w'imbabazi. Uwo mwaka ni wese yarenguriragaho ahanura muri Yesaya 60 ngira ngo na rimwe, avuga ngo Yesu ngo yazanywe no kumenyekanisha umwaka w'imbabazi. Muri icyo gihe cy'uwo mwaka cyose, uwakoraga icyaha yajyaga gushaka igitambo, akakizana, akacyaturiraho ibyaha imbere y'umutambyi bari mu rugo rwo mu buturo bwera. Yamara kucyaturiraho ibyaha bye, akafata inkota akagisogota icyo gitambo, maze amaraso bakajyana, umutambyi akajyana mu buturo bwera. Mu buryo bw'igishushanyo, ibyaha yaturiye kuri cya gitambo byabaga bigiye muri icyo gitambo. Yagisogota, agafata akana, agatega amaraso, ya maraso akaba arimo bya byaha, akaba ari ajyana mu buturo bwera. Mu buryo bw'igishushanyo, ibyaha by'uwo munyabyaha wihanye bikaba bigiye kubikwa mu buturo bwera. Noneho habaga umunsi umwe mu mwaka, itariki 10 z'ukwezi kwa karindwi mu mezi ya Kiyuda. Kuri iyo tariki habaga umunsi w'impongano cyangwa se umunsi w'urubanza. Kuri uwo munsi abantu bihanye ibyaha byabo by'ukuri bose, wabaga ari umunsi wo gukuraho ibyaha, ni umunsi wo kweza ubuturo bwera. Umunsi wo kweza ubuturo bwera, gukuraho. Umwana w'intama w'Imana ukuraho
ibyaha bigomba gukurwaho. uwo munsi ibyaha byakurwaga mu buturo bwera bikagerekwa ku ihene yitwaga Azazeli ihagarariye Satani cyangwa ishushanya Satani. Byanditswe muri Bibiliya. Rero Yesu ntago ari umwana w'intama w'Imana utwikira ibyaha by'abari mu isi, ahubwo ari umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Uyu munsi wa none birababaje ko abantu benshi bavuga ngo bafite amasezerano y'Imana rwose, ngo n'abana b'Imana ngo bahuye na Yesu, ariko wajya kureba ugasanga bimeze nk'aho bahinduye Bibiliya, bimeze nk'aho bavuga ngo Yesu ni umwana w'intama w'Imana uturana n'ibyaha byabo mu mitima yabo. Oya, Yesu ntabwo aturana n'ibyaha. Ntabwo Yesu yarara ku gitanda kimwe na Satani. Ntabwo batura mu mutima bombi. Oya, Yesu agomba kuwuturamo cyangwa Satani akawuturamo. Ibyaha bigomba kubamo cyangwa bikaba Yesu akawuturamo. Ntabwo yabanamo n'ibyaha Yesu. Oya, Yesu ni uwera, ni umuziranenge utegerwa n'inkozi z'ibibi, nta nubwo ibi bibasha kwegera aho ari. Rero abantu, iyo umuntu ababariwe ibyaha agahura na Kristo rwose akamubabarira ibyaha, wageze i Beteli, uyu muntu aranezerwa nuko ibyaha bye biratwikirwa. No kuvuga iki? Ajya kumva hindutse icyaremwe gishya, akumva ntazongera no gukora icyaha rwose pe, akabaho mu munezero w'Imana. Aramutse akomeje muri iyo nzira n'ijuru yarigeramo. Ariko iyo hashize iminsi ibyo yari yarakuriyemo yaramenyereye ntabwo bihinduka mu munsi umwe. Niba yaramenyereye kuba umunyaburakari, azahora n'amurakaza arakari. Wari ikintu kigeze kintangaza. Igishyimbo iyo gisatuyemo imbere harimo akantu gato bita umumero. Abakibonye uriya mumero iyo ugakozeho uroroshye cyane ku buryo ukozeho uhita uvunika. Ariko hari ikintu cyantangaje, nuko igishyimbo iyo wibeshye ukajya gupavoma mu nzu ugashyiraho sima ugashyiramo harimo igishyimbo, wa mumero woroshye kwa kundi uramera ugaturitsa sima nubwo ikomeye nk'urutare, igishyimbo kikazamuka hejuru. Uko niko bigenda no ku muntu wihariye. Umuntu wageze i Beteli, umuntu wahuye na Yesu, imbaraga y'ibyaha irashenjagurika muri we ku buryo wamurimbye yumvise uko bimugendekeye. Aravuga ngo mbaye icyaremwe gishya, ngo nzahora ndi mushya. Yumvaga azahora atabasha kongera gukora icyaha. Ntabwo nzi amateka ye uko byamugendekeye. Ariko benshi cyane uyu munsi wa none banyuze muri iyi nzira ndetse bumva ntibazongera gukora icyaha, ariko bibwira ko urugendo rurangiye nyuma y'iminsi mike igishyimbo gituritsa sima, bibona bongeye gukora amahano. Kuki? Ibyaha byaratwikiriwe, ntabwo byakuweho. Byaratwikiriwe, ntabwo byakuweho. Eliya yanyuze i Yeriko kugira ngo abantu bibutswe yuko abagomba kuzahagarara Imana mu minsi y'imperuka bagomba kureba ibyo bihome by'imibereho yabo bakabizengurukana kwizera kugeza ubwo biritagurika, akamenya ngo iyi ngeso yararitaguritse muri jyewe mbifitiye ubuhamya. Akamenya ngo ningi yaritaguritse. Nguko ijambo ry'Imana rivuga. Ubutumwa bwatoranijwe, igitabo cya mbere, paje 269, haranditse ngo dukwiriye gukurira mu bwiza bwa Mwuka buri munsi. Akenshi mu mihati yacu tunanirwa kwigana urugero rw'Imana. Tuzaba dukwiriye gupfukama kenshi turirira ku birenge bya Yesu kubera ibyo tudashoboye kugeraho n'amakosa dukora. Ariko ntidukwiriye gucika intege, dukwiriye gusengana umwete, tukagira kwizera gushyitse kandi duharanira gukurira mu ishusho y'Umwami wacu. Nguko kuzenguruka Yeriko, amagambo arakomeye ngo tuzadukwiriye gupfukama kenshi turirira ku birenge bya Yesu, ngo kubera ibyo tutashoboye kugeraho. Igishyimbo cyaturikije sima, ingeso za kera zongeye kuzamuka, ibyifuzo bya kera byongeye kuzamuka.
nibizamuka umuntu yakagombye gufata umwanya akajya imbere y'Imana akayiririra aho kugira ngo ajye aho ngaho yishime ngo ariko jyewe yirata ubuhamya bwa kera ngo njye nageze i Beteli, njye Imana yambabariye ibyaha nakira imbabazi z'Imana. Ni byiza kuzakira ni kimwe ndetse utazakira ntabwo azarigeramo. Icyo rwose ni ikintu cy'ingenzi cyane, ariko no kugera mu ijuru ni ikindi. Nubwo ntawe uzarigeramo atarakira imbabazi z'Imana, atarahuye na Yesu ngo ababarirwe ibyaha bye bicyaremwe gishya, umenye neza yuko n'uwabyawe bwa kabiri wahindutse icyaremwe gishya ntabwo azagera mu ijuru adahindutse. Bisaba guhinduka. Mu gitabo cy'inama zigirwa itorero hari nk'amagambo umugabane wa 2 paji 130 hari nk'amagambo avuga ngo imico yo mu ijuru igomba kubonerwa mu isi, n'ibitabonewe mu isi ntabwo izigera ibonwa na rimwe. Yesu ugomba kugira igihe cyo kubana na Yesu ukamushakana umutima wose, ngo uzabukwiye gupfukama ku birenge bye ukaharirira kenshi kugeza ubwo akuraho noneho bimwe byasaga n'ibitwikiriwe, agakuraho, ugahinduka, ukanesha ku ngeso runaka, ukica Abafilisitiya bose, Abanyakanani bose. Hari itegeko twahawe muri Bibiliya, Abakolosayi igice cya 3, Abakolosayi igice cya 3 umurongo waho 5 handitse amagambo avuga ngo nuko noneho mwica ingeso zanyu z'iby'isi, gusambana, gukora ibiteye isoni, no kurigira, no kurarikira n'imyifurize yose ariyo gusenga ibigirwamana. Ibyo nibyo bizanira umujinya w'Imana batumvira. Mwice. Nk'uko amagambo Yosuwa yabwiye abantu bari kumwe twayasomye, bazengurutse Yeriko, bamaze kwizengurukira itagurika mu gice cyaho cya 6 ku murongo wa 20, nuko ku murongo wa 21 ngo barimbura rwose, barica bararimbura rwose ibyari muri uwo mudugudu byose. Mwica ingeso zanyu zose z'iby'isi, abagabo n'abagore, abato n'abakuru, barimbura rwose ibyari muri uwo mudugudu byose, abagabo, abagore, abana bato, abakuru, inka, intama, indogo, ibyo iby'ikanani byose, ibyo muri Egiputa byose bigomba kurimbuka. Ngo mwice ingeso zanyu zose z'iby'isi, nta n'imwe igomba gucika ku icumu ngo isigare mu mutima w'umuntu wahuye na Mesiya. Agomba kuzenguruka buri imwe yose, apfukama kenshi, aririra Imana kenshi kugeza ubwo ahinduka rwose. Umvuko ijambo ry'Imana ritubwira. Imigani ya Kristo igitabo cya 2 paje 50 haranditse ngo aya ni amagambo abamarayika bunganira abantu bavugiye mu ijuru. Twimira abamarayika babi, tumurikira imitima y'abantu, dutuma batumbira umusaraba. Imitima y'abantu yashenjaguwe n'icyaha cyabambishije umwana w'Imana. Babonye ukuri, babonye intambwe umuntu wihana agomba gutera, imbaraga y'ubutumwa bwiza bacengeyemo. Nshuti, mbese murumva umuntu ari umuntu usanzwe? Uyu ni umuntu wasobanukiwe n'ukuri k'ubutumwa bwiza, ngo yatumbiriye umusaraba, yashenjaguwe n'icyaha cyabambishije umwana w'Imana, yamenye ukuri, ngo babonye intambwe umuntu wihana agomba gutera, imbaraga y'ubutumwa bwiza bacengeyemo, basogonye uburyohe bw'urukundo rw'Imana. Niba mwarasogonye mukamenya ko yageze i Beteli, aravuga ati nta kindi aha n'inzu y'Imana. Ngo ariko kuri benshi byabaye iby'ubusa. Amagambo arababaje. Ariko kuri benshi byabaye iby'ubusa kuko badashobora kwambika ikanzu yo mu ijuru. Ngo ariko kuri benshi byabaye iby'ubusa kuko badashobora kwambika ikanzu yo mu ijuru. Kubera iki? Benshi ibyaha byabo byaratwikiriye, baziyumvira ko byakuweho, barangiriza urugendo aho ngaho. Mu Kristo ubwo yageraga ku musaraba yaremye ngo iri ni itangiriro, ntabwo yaremye ngo iri ni iherezo. Iyo umuntu ahuye na Kristo ageze i Beteli
ntabwo yabirangiye, agomba kujya Yeriko. Eliya yanyuze Yeriko kugira ngo yigishe abagomba kwambikwa imbaraga ya Eliya mu minsi y'imperuka, yuko uhuye na Kristo, uhuye na ryabo yakariryama akaryisegura, akabona amahoro mu mutima, agahabwa amasezerano y'Imana ndetse agasohorezwa muri we, ntabwo bihagije niba akiri kuri iyi si. Agomba kuzenguruka Yeriko, inkike zose, ibihome byose by'ishidikanyamana n'ibihome byose byo kwigomeka ku Mana bikaritagurika muri we, ndetse akica agatsemba ikintu cyose, ingeso zose zo mu isi. Umva ijambo ry'Imana uko rivuga, inyandiko z'ibanze paje 78. Haranditse ngo, nabonye ko benshi birengagiza umwiteguro ukenewe cyane, nyamara bakaba bari bategereje igihe cy'ihemburwa n'imvura y'itumba, ariyo bigereranywa n'imbaraga n'umwuka bya Eliya, ngo bibategurira kuba abantu bashyitse bazahagara mu munsi w'Uwiteka kandi bakaba imbere ye. Mbega uko mu gihe cy'akaga nabonye abantu benshi badafite ubwihisho, bari barasuzuguye imyiteguro yari ikenewe. Kubw'ibyo ntibajyaga guhabwa ihemburwa abantu bose bagomba kuba bafite, kugira ngo babe bakwiriye kuba mu maso y'Imana yera. Usuzugura umwiteguro wese wo gupfukama kenshi imbere y'Imana, agashaka umwiteguro ukenewe, naho yaba arahuye na Kristo akaba icyaremwe gishya, ntacyo bizamumarira. Abantu bose bagomba gushaka umwiteguro. Abantu banga kugorwa n'abagorozi, maze ntibereshe ubugingo bwabo kumvira ukuri kose, ndetse bakaba bizera ko ari beza, nyamara atari ko bari mu by'ukuri. Nibagera mu gihe cyo gusukwa kw'ibyago by'imperuka, nibwo bazabona ko bari bakeneye kugororwa no gutunganyizwa kuba ku nyubako y'Imana. Muri icyo gihe nta gihe cyo kubikora kizaba kikiriho, kandi nta muza wo kubasabira imbere ya Data twese uzaba ukiriho. Mbere y'uko iki gihe kigera, hazavuga amagambo ateye ubwoba ngo, ukiranirwa gumya akiranirwe, uwanduye mu mutima gumye yandure, umukiranutsi gumya akiranuke, uwera gumye yezwe. Nabonye ko nta muntu n'umwe wabashaga guha undi ihemburwa, bazarihabwa gusa nibatsinda ibitero byose, bagatsinda ubwibone no kwikanyiza no gukunda iby'isi, ndetse bagatsinda ijambo ribi ryose n'ibikorwa bibi byose. Kubw'ibyo twari dukwiriye kurushaho kwegera Uwiteka, kandi tugashishikarira gushaka uwo mwiteguro ukenewe, kugira ngo tubashije guhagarara mu rugamba ku munsi w'Uwiteka. Ni mucyo abantu bose bibuke ko Imana yera, kandi ko nta n'umwe ubasha gutura aho iri uretse ibiremwa byera. Keretse uw'inkike z'i Yeriko zaritaguritse, ibihome byose. Nusoma neza igitabo cyakoranye n'abahanuzi, bazakubwira ngo Yeriko ngo niho hantu hasengerwaga ibigirwamana kurusha ahandi hose. Cyari igihome cyo kwigomeka ku Mana gikomeye. Ibihome byose byo kwigomeka ku Imana, ibihome byose by'ishidikanyamana bigomba kwitagurika, kandi ingeso zose z'iby'isi zose zikicwa zigatsembwa. Oya, ntihasigare n'iyonka, ngo n'inka n'intama byose agomba gutsemba iby'Yeriko byose. Nshuti mwene data, mbese byari bikwiriye yuko Eliya anyura i Yeriko? Yego, Eliya agombaga kunyura i Yeriko, atari ukugira ngo gusa Elisa ahamye yuko akiranuka ku nshingano ye, ahubwo ari no kugira ngo abantu b'Imana mu minsi y'imperuka bitegura guhabwa imvura y'itumba, bitegura guhabwa umwuka n'imbaraga nk'ibya Eliya, bamenye yuko ntabwo basabwa kunyura i Beteli ngo babarirwe ibyaha gusa, ahubwo basabwa no kuzenguruka inkike zose za Yeriko ziri muri bo, zishidikanyamana no kwigomeka ku Mana, ingeso zose z'iby'isi, gusambana, gusenga ibishushanyo, kuvuga ibidakwiriye, ubwibone, ubuhehezi, ibyo byose bigatsembwa mu umuntu akabikirema kera kibasha kuzahagarara imbere y'Imana, ku buryo Yesu nagaruka ku ntebe bazavuga ngo birarangiye, uwera gumye yere, maze abantu b'Imana bakanezezwa n'umushyikirano bafitanye n'Imana. Uwiteka tugirire neza mu izina rya Yesu. Reka dusenge. Mwami Imana yera, mubyeyi wacu udukunda, twongeye kugushima none kubw'amagambo wemeye ko twiga, yo gukomeza benshi, yo kuzahura benshi basobanukiwe aho baguye, benshi basobanukiwe icyo babuze,
benshi muri uyu mwanya basobanukiwe mwami Imana yuko inkike ze ariko zagumye muri bo. Turakwinze kugira ngo ubatere umwete, ngo bapfukame kenshi bazenguruke yari ko afite kwizera, kandi be kuba mwami Imana yacu abatwikira ibyaha, ahubwo umwana w'intama w'Imana ukora ibyaha bya mwiza bikure mu mitima yacu. Tubyambaje twizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen.